iyo tuvuze abahanuzi abantu bajye babyumva abahanuzi babaho mu buryo butatu kandi nanone hakabaho no kuvangirwa nanone kushobora kubiba kugera nke ku buryo bugera nanone kuri butatu hari n'abahanuzi nanone ba iyo muze ngo abahanuzi bakorana n'Imana hari n'abahanuzi nanone bavuye ku Mana hari abahanuzi n'Imana hari n'abavuye ku Mana yego batandukaniye he hari abahanuzi bakorana n'Imana Imana iba muri bo ubu nureba yevo reka tuvuge ku ishati ari wewe wayinguriye ubutwanganye ntago wayinyaka oya nayigumana cyane ukaje nayambara nkaje nayambara ntufite uburenganzira bwo kuza kuyinyaka kabisa uri kumva ariko nanone kubera ko twamaje gushwana ubu nago iyi shati nisaza ntago uzambindi nono n'ubu buhanuzi rero Imana yabuguhaye iyo ukoze ibyaha ntago uhita ibukwaka burakomeza bugakora irakomeza bugakora ahubwo bigira ingaruka ryari uyu muhanuzi ari ukuntu agendana n'abahanuzi akajya abona ukuntu bahanura uko babikora none rimwe na rimwe akabona babandi bahanura bibaviramo n'inyungu kuvangirwa kwa kabiri ni ukuvangirwa bitewe n'uhanurira ziko abantu duhanurira bajya batuma tuvangirwa bibaho se cyane none se umuntu uhanurira yatuma uvangirwa gute reka wenda nk'abantu bajya bajya nke mu byumba by'amasengesho reka bari ukomeraho ndavuga n'akandi ka kabiri nta kibazo yego ubundi hari n'abantu bajya bibaza ngo ariko ubundi ngo abo bantu bo ngo bahora bahanura Imana ihora ivuga ese Imana ni radiyo ubundi bacana ikavuga ubundi muzi ko abantu batajya bamenya yuko nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Kagame ari umuhanuzi Paul Kagame ni umuhanuzi ahubwo umuhanuzi ukomeye shobora guhita umbaza uti gute hari ukuntu nza ahangaha nkavuga ngo Imana irambwiye ngo banyarwanda njye ndi guhanurira ariko Kagame naguhanura nk'ubabwira uri kumva abahanura nk'uri kubahanura ikintu cya mbere Kagame yahanuye nicyo Kagame rero we aturusha ni uko we niba n'ikintu akibonye ahita atubwira ati tugomba guhuriza hamwe watanga intsinzi ahita atanga intsinzi hari umwana umwe wigeze kumpanurira afite icyo gihe yari afite nk'imyaka itandatu yes reka nanjye ngusuhuza aho dukurikiye ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba ugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu reka tugushimire aho waba uherereye hose ushobora kuba udukurikiye hano mu Rwanda cyangwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda amahoro ya nyagasani abane nawe ni ukuri Imana ikwiteho n'abawe bose kuri kamera n'ubundi ndi kumwe na Ngoboka Theo Miriam Imana ishimwe ko ngeze hano amahoro ariko hanze hari akazuba ahora ni iki ntuze gukamera ku birenge utaza kubona ukuntu hasa ntuze gukamera ku birenge bataza kubona ukuntu bisa kubera kabumbi bataza kubona ibyo hasi uko bimeze ibyo hanze ahangaha hanyuma abafite ibinyabiziga byabo mujye mushima Imana kuko aka kavumbi ntaho muhurira nako ha ibyo byihore Ego. Zagere hari hakurya iwacu rusororo zabibona neza ukuntu hameze hari umuntu yarutse kumara ifuti nibucuza icyo yayimereye ninjiye mu modoka ye nsanga hari mwivumbi Mana isumba byose iryari hanze ryose warisanzemo imbere nasohotse mu modoka abambonye bavugije induru bose baza guhanagura ati pasiteri yanduye ariko rero nawe nanone woya uzi ivumbi nari mfite aho negamye inyuma nuvuga ngo aho wegamye none kuba nari nicaye ku ruhande none nsa n'unikuba kuri rwa rugi rw'imodoka nasohotsemo utamenya mbese kumenya aho mvuye naho ntavuye byari kugucanga ariko ntacyo nibura ishobora kubimurinda akazuba nishaka bari basumba gutira uri kuyisebya ko yaguteye ivumbi ariko uko biri kose ntabwo ari imodoka nsebeje mvuze ikibazo cy'ivumbi
ikibazo kivumbi eh ntabwo ari ikibazo cy'imodoka kubera yuko hari ukuntu umuhanda ducamo ukubitana na cyaki imodoka cya dipine gitwaye nk'umucanga noneho hakaba nk'igihe wari wamanuye nk'ibirahuri kigahita kigutumurira kikakwemeza nawe ntabwo ari ikibazo cy'imodoka kuko imodoka yari na nzima ari na nshyashya nta kibazo yego ngoboka rero karakanyuzemo yego reka ndashaka uyu munsi tuza kuganira ku kibazo abantu bakunda kwibazaho cyane muri iyi minsi abantu bakunze kwibaza ku kintu cy'abahanuzi nawe uri umuhanuzi ndaza kukubaza nyine ku bibazo by'abahanuzi bo mu minsi y'imperuka nawe mu minsi y'imperuka bandi kuvuga abahanuzi bo mu minsi y'imperuka bari kuvuga batari ku muri iyi minsi hari abahanuzi batari kugenda bitwara neza nawe urabyemera ndabyemera kuko mpura nabo kandi kwanza ndabibona mpura nabyo ari abahanuzi batavuye ku mana hakaba n'abahanuzi bavuye ku mana iyo tuvuze abahanuzi abantu bajye babyumva abahanuzi babaho mu buryo butatu abahanuzi iyo mvuze abahanuzi mu buryo bugera kuri butatu kandi nanone hakabaho no kuvangirwa nanone kushobora kubiba kugera nke ku buryo bugera nanone kuri butatu yego hari abahanuzi rero bavuye ku mana yego abahanuzi bakorana n'imana hari n'abahanuzi nanone ba iyo mvuze ngo abahanuzi bakorana n'imana hari n'abahanuzi nanone bavuye ku mana hari n'abavuye ku mana yego batandukaniye he hari abahanuzi bakorana n'imana imana iba muri bo ijambo ry'imana ryavuze ngo nzagendera muri mwe nzavugira muri mwe nzaba imana yanyu namwe muzaba abagaragu banjye aba nibo bahanuzi rero bakorana n'imana imana ituye muri bo ikorera muri bo ivugira muri bo uzi ko bene aba bahanuzi ashobora no kuguhanurira imana itavuze ariko akaguhanurira kandi akaguhanurira bikabaho se none se Eliya ajya kwa Ahabu imana yari yavuze oya ni ishyaka ni uko we yari umuhanuzi uri kumva hanyuma y'imana iri muri wowe ishyigikira n'icyo uvuze kubera ko ntabwo kivuga nkawe ukivuga nk'imana ubwo muri make ukivuga nk'imana uri kumva kuko uyu muhanuzi aba yararenze igihe cyo gutegereza ko imana ivuga imana ikaba muri we n'ibyo akora ntabwo ari wa muhanuzi ugwa mu cyaha ntabwo ari wa muhanuzi ukora icyaha ni wa muhanuzi ubana n'imana akenshi na kenshi rero ashobora kukureba akabona hari nk'ikintu ukwiriye akavuga ati mpagaze mu izina ry'imana nkorera imana iguha iki kintu ukagenda imana ikakiguha ubwo ni ugutegeka yesi ni wa muhanuzi uba uri mu mana n'imana iri muri we kandi yesu yaravuze aravuga ngo nimuguma muri njye amagambo yanjye akaba muri mwe muzasaba icyo mushaka uri kumva cyose mu izina rya data muzagihabwa rero niyo agusabiye kuko abasabye uragihabwa kuko amagambo y'imana ari muri we yesi kandi na yesu ari muri we noneho abahanuzi bavuye ku mana kandi nanone ni ba bahanuzi bahoze ari abahanuzi uri kumva ariko uko bugenda bwira n'uko bugenda bucya bagenda bata umurongo bava ku mana yego kandi rimwe na rimwe barahanura bikaba byo bigasohora niyo mpamvu ujya kumva umuntu aravuze ngo ariko se ni gute runaka asambana kandi agahanura ndabizi benshi barabyibaza cyane uyu muhanuzi yabanye n'imana imana imwitegereje ibona ni ngombwa yuko yakiza abantu inyuze kuri we irangije imuha impano y'ubuhanuzi mwibuke ni impano ubu nureba evo reka tuvuge ku ishati ari wowe wayinguriye ubu twanganye ntabwo wayinyaka oya nayigumana
cyane ukaje nayambara nkaje nayambara tukanahura nyaho cyangwa ushatse kuvuga uti ndacyanze kwa ko nanze vote eh nawe ufite uburenganzira bwo kuba wayikuraho mbega eh ariko ubundi wewe ntufite uburenganzira bwo kuza kuyinyaka kabisa uri kumva ariko nanone kubera ko twamaje gushkwana ubu nago iyi shati nisaza ntago uzambindi ushaka kugiya wende uyemera ikagisaza ukayambara ishaje ariko ari ya shati none n'ubu buhanuzi rero y'Imana yabuguhaye iyo ukoze ibyaha ntago uhita ibukwaka burakomeza bugakora urakomeza bugakora ahubwo bigira ingaruka ryari nicyagiye kukubita kibana n'Imana bugeraho ukamenyekana yuko uri umunyabyaha abantu buhanuzi bwe bagatangira kubwanga yego mugati nawe ubwawe amavuta akagenda gushiramo ukazikanga koko utagihanura kubera iki ya mpana Imana yaguhaye yarashaje yarashaje uri kumva nanone rero umuhanuzi wa gatatu ni umuhanuzi wigize umuhanuzi babaho nabose gakeya se uyu muhanuzi ari ukuntu agendana n'abahanuzi akajyabo n'ukuntu bahanura uko babikora none rimwe na rimwe akabona baba ndi bahanura bibaviramo n'inyungu biravuga ngo buri muntu atungwe n'imirimo y'amaboko ye umuntu agugaburira iby'umwuka umuhanuzi akugaburira iby'umwuka naho umugaburira iby'iki iby'umubiri hanyuma uko ugendana nabo ukabona wenda ni urugero nk'ubu uyu munsi ndaje ndahanuye umuntu abonye nk'ikiganiro nk'ubuhanuzi cyangwa se ikiganiro cyanjye agahita afashwa agahita nkubita muri no minsi ngo babyite ituro kandi ariko nanone si ituro kuko ituro riturwa Imana mbo wenda reka nanjye abariyo mvugo nkoresha akankubita ituro kuko tugendana ukabona bya bintu bigira gute birarya apuro katuvuga uti si ukuvuga nanjye nanjye narawukoze nawe ugahita uza ukicara kuri kamera uti mureke mbabwire kanatitira cyane ugatitira kurenza ngoboka dore ko no gutitira byanyihishe ni abahanuzi bigize abahanuzi reka mvuge ubundi buryo butatu abahanuzi bavangirwa uburyo bwa mbere ni ukuvangirwa ari kuvangiwe na Satani uri kumva ukajya hari ugahanura Satani agahita avuga ati kugira ngo abantu mbakure ku Mana agahita gukubitiramo akantu k'ikinyoma ukabura avangiwe abantu kandi koko kube ko aba aricyo agamije abantu ibyo wahanuye by'ukuri ntibahita babibona bahita bazamukira kuri cya kinyoma kandi wavangiriwe Satani niko ahita abereka ati mwamubonye mwabibonye mwabyumvishe akaba aricyo ki akaba ariko azamukiraho abantu bakaba batangiye kubipinga uko ni ukuvangirwa kwa mbere kuvangirwa kwa kabiri ni ukuvangirwa bitewe n'uwuhanurira ziko abantu duhanurira bajya batuma tuvangirwa bibaho se cyane none se umuntu uhanurira yatuma uvangirwa gute reka wenda nk'abantu bajya nke mu byumba by'amasengesho reka bari ukomeraho ndavuga n'akandi ka kabiri nta kibazo yego ugasanga nk'umuntu avuze mu ndimi uri kumva nyamara nubwo avuze mu ndimi ari gufashwa cya kabiri ari kuvugana n'Imana ariko wenda ibyo ari kuvugana nayo ntago ari ibyo kubabwira hanyuma mwebwe mwicaye muri icyo cyumba yego Mana vuga ndakumva uri kumva cya cyokere cyinshi cyo guhendahenda vuga ndakumva ugasanga bitumye umuhanuzi ahita avuga ngo iravuze ariko ntago ari ukwivuze icyo ni kimwe icya kabiri aya maturo menshi muha abahanuzi niyatuma bavangirwa oya se kandi ampaye nka rero mwagendeye kuri ya mvugo ivuga ngo umuhanuzi uhaza ahanura amahoro uri kumva rero rimwe na rimwe bya bindi umuha uri kunyumva
nabyo bituma igice ari cyo cyose iyo mukubitanye bayumva yaguhanurira ya mahoro nyine akazamukwamo n'umwuka wo kugwanira kuko aziko n'umuhanuri naguhanurira arahava hari cy'umuhaye ikindi cyakabiri bwa busambo nanone bwo kwima abahanuzi nabwo butuma bavangirwa urikumva kuko arahanura ariko agiye kubona abonye inzu inzigwishije mwameza abiri akabona nyirinzu agiye kumusohora mu nzu ahita avuga ati rero nta kundi nabigenza abantu bamenyeye ko mpanura reka nshaka ko mpanurira mituro agahita ashaka kuwahanurira akamuhitura akaza akishyura inzu ubwo ni kuvuga abantu duhanurira nabo bajya batuma tuvangirwa ivangirwa rya gatatu ni ukuvangirwa k'umuntu ku giti cye kuko ashaka kuvangirwa ntose umuntu akavangirwa bishaka akivangira bishaka kugira ngo se bimumarire iki tuvuga aje mu rusengero iwanyu kuko bazi ko ari umuhanuzi akabwiriza akavuga ati nimva hano ntahanuye baravuga yuko naguye baranca amazi agahita areba umuntu hariya bacungana n'abagore bambaye rinete ba bagore nyine babandi bicara hahandi mw'inyuma babandi vangana gutya bambaye rinete agahita akubwira ati mama haguruka ugahaguruka mbonye urupfu imbere yawe rero bari abamama bambara rinete nabo batinya gupfa byahata bariya bamama bambara rinete batinya gupfa ku rwego rukomeye ni nka ba papa bambara amajingisi ba bandi nabo banini nyine bambara amajingisi nabo batinya gupfa ku rwego rukomeye yumva ati haguruka agahaguruka ugahita inda ye ahita yibara agahita areba ati iriya nda ye ntabwo ari irimo amafaranga tu ahita kuvuga ati umva mbonye impanuka ikomeye ye baba we mugabo ahita atekereza ati n'ukuntu nari natumye ibintu dubayi bikaba bitari byangeraho mpfuye bitaraza n'umuryango wanjye ntiwaba ukibibonye uri kumva uyu muntu niwe wivangiye kugira ngo akunde yemerwe uri kumva ariko ubwo nari ndi kuvuga ku bahanuzi bino minsi bo mu minsi y'imperuka kuko n'ijambo ry'imana rivuga ngo mu minsi y'imperuka hazazaho ibihe birushya aho abantu bazaba bikunda badakunda imana bakunda impiya bakunda ibibanezeza muri kino gihe rero abahanuzi nibo bagendeye muri iki cyiciro cy'uko abantu bakunda ibiba nezeza ariko se ngo bukaba wenda utararenga aho ngaho mbere y'uko ukomeza ubundi hari n'abantu bajya bibaza ngo ariko ubundi ngo abo bantu bo ngo bahora bahanura imana ihora ivuga ese imana ni radiyo ubundi bacana ikavuga imana kuba abantu bahora bahanura biranashoboka ko bahora bahanura kuko bo bahanurira nabo bahora bahari uri kumva yego niba bo bahanurira bahora bahari kucyumva yuko batahora bahanura ikibazo imana ihora ivuga hanyuma se umunsi itavuga ni ryari bababwiye ko hari isaha ivugiraho n'iyo itavugiraho babwiye ko hari umunsi ivugiraho n'uwo itavugiraho niba umuhanuzi ari mu kuri bitwaye iki kuba yahanura buri gihe ikibazo ni uko yaba ahanura ariko atari mu kuri nicyo cyaba ari ikibazo ariko abaye ari mu kuri kuba yahanura buri gihe ntacyo byaba bitwaye ntacyo bitwaye kuko byanga bikunze niba muri abantu igihumbi byanga bikunze niba imana ivuze uyu munsi n'ejo ikavuga muri ba bantu igihumbi ifitemo uri kubwira niba atari wowe uri kubwira rero uhita upinga uwahanuye kuko afite uwo yabwiraga yego yesi twakomeje none ahubwo ikibazo nanone abantu bari bakagombye kumenya abahanuzi uyu muhanuzi ni muhanuzi iki ariko wenda ntagiye kure evo uzi ko hari umuntu uhanura kuko avuganye n'imana hari n'uhanura kuko ahanurishije inararibonye hari n'uhanura kubera ububasha ahabwa burya se
none ari uvuganye n'Imana hari hari inararibonye hari n'ubu hari n'ufite ububasha vuka ni jambo ry'Imana iravuga uvuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ububasha n'ubushobozi n'ubushobozi uyu muntu afite ububasha rero uri kumva niba afite ububasha bwo guhanura cyo ni kimwe icya kabiri reka kandi njya kwinararibonye no kububasha ubudya muziko abantu batajya bamenya yuko nyakubaha perezida wa Repubulika y'u Rwanda Kagame ari umuhanuzi buriya Paul Kagame ni umuhanuzi ahubwo umuhanuzi ukomeye shobora guhita umbaza uti gute iyo avuze ati banyarwanda ntabwo abanyarwanda tubereyeho gutega amaboko ibindi bihugu ari guhanura nk'ufite ububasha uri kumva kabiri ari guhanura nk'umuntu ufite inararibonye iyo arimo guhanura ngo u Rwanda rugomba kwiyubaka u Rwanda rugomba kugira amahoro uri kumva ubu buhanuzi bwo mu Rwanda hakwiriye amahoro ahubwo urabona butarasohoye yego hari ibintu Kagame yagiye ahanura bigasohora kandi Kagame ntabwo ahanura nk'uhanurira ahubwo ahanura nk'uhanura hari ukuntu nzi ahangaha nkavuga ngo Imana irambwiye ngo banyarwanda njye ndi guhanurira ariko Kagame ntabwo ahanura nk'ubabwira uri kumva abahanura nk'uri kubahanura ntimukagire mutya ese urumva atari umuhanuzi ahubwo ukomeye uri kumva ubu ari nk'ibishoboka nakubwira nireka nkubwira ibintu yagiye ahanura bigasohora uri kumva yahanuye amahoro icyo ni icya mbere ikintu cya mbere Kagame yahanuye yahanuye amahoro u Rwanda dufite amahoro yahanuye iterambere u Rwanda dufite iterambere turimo turarikandagiramo yahanuye ko abagore bashoboye uyu urebye se ubona badashoboye yego uri kumva wenda ibyo bitatu ntibihagije ibyo bitatu birahagije none se ngoboka ubona ari icyo abandi bahanuzi bamwigiraho icya mbere abahanuzi bagomba kwigira ku mubyeyi wacu Kagame mbere yo guhanura bakagombye kubanza gushishoza ariko ubuzi nko kuba tuvuge n'Imana wendi gutumye uzi nko kuzugahagarara ahangaha cyangwa ukicara ahangaha utabantu murapfuye ariko wenda kuko tuvuge n'Imana ibikubwiye uri kumva ariko se koko ibi bintu uko bivuze niko bigomba kuvugwa uziko Imana ituma Natani kwa Dawidi ngo ajye kumubwira ngo igiye guteza ibyago bitatu kuko yafashe Betisheba umugore wa Uriya kungu akamusambanya uziko Imana yaramubwiye ngo genda dore Dawidi yakoze icyaha ariko Imana ntabwo yigeze ibwira Uriya ntabwo yigeze ibwira Natani ngo ubwire Dawidi ntabwo yigeze imubwira uburyo aratangamo ubuhanuzi ikibazo dufite ni abahanuzi Imana ishobora kuba inavuga cyangwa se Imana ivuga ariko ntibamenye uburyo kibatangamo ubuhanuzi kuko nibikubwiye ngo kuko abantu haje ibintu bikomeye cyangwa se hari ikintu kidasanzwe baza Imana iki kintu kije kubera iki iguha ubwenge uri kumva kuko tuvuga gishobora kuba kigiye kuba ariko Imana ikubwira impamvu iki kintu kigiye kuba icyo ni kimwe icya kabiri ikakubwira ko kigiye kuba icya gatatu ikakubwira icyo ishaka ku bantu kuko niba tuvuga ubuhanuye ngo ni urugero uhanuye ngo intambara iyi ntabwo Imana ishaka ko mu Rwanda haba intambara buya ahubwo irashaka yuko abanyarwanda duharanira amahoro ya ntambara ntigire gute ntizabe nibikubwiye ngo habaye intambara ngo uvuge uti mbonye mu Rwanda haba intambara ariko Imana irashaka yuko abanyarwanda tugira ubumwe uri kumva twirinda amacakubiri hanyuma
nitwirinda amacakubiri iyi ntambara ntago izabona ihera igira gute izi nicyo Kagame rero we aturusha nuko we niba nikina kibonye atatubwira ati tugomba guhuriza hamwe watanga insinzi ahita atanga insinzi nese umuhanuzi utagira insinzi wageza ngo ubundi abari umuhanuzi suko se nubwo umuhanuzi nuvuga ibyo yatumwe kandi akabivuga mu bwenge ariko agatanga n'insinzi agatanga n'insinzi ahangaye uyu muhanuzi yarajya ageze kwa Dawidi atereka nkubwire Dawidi ati mu gihugu cyawe harimo umukene wari ufite agatama kamwe Dawidi ati ariko hari n'umukire wari ufite intama nyinshi ati ariko uzi ikintu cyambabaje nyagasani mwami Dawidi ati nuko uyu mukire yabonye umushyitsi aho kugira ngo afate mu ntama ze narangiza akuremo yo kuzimanira umushyitsi ahubwo yagiye afata ka gatama k'umukene abari kazimanira umushyitsi umva umushyitsi muri Natani yavugaga Dawidi ati se ibintu bibaho muri iki gihugu ati we ntabwo byarangiriye aho yafashe na wa mukene aramwica amujije ka gatama mwami Dawidi ati ibyo ntibikabeho uyu muntu ugomba kumunyereka nkamukura mu gihugu cyawe Natani ati ni weho ufite abagore benshi kandi abagore bose muri iki gihugu ni abawe ariko wafashe umugore wa Uriya Betisheba urangije uramurongora nyuma yo kumurongora wicisha umugabo we none Imana iravuze ngo iguteje ibyago bikomeye hitamo Dawidi ahita avuga ati burya karabaye noneho nuko nguko bimeze ariko yazaga ahita avuga ati umva Imana iravuze ngo kuko wafashe umugore wa Uriya ukamusambanya warangiza ukicisha Uriya Imana iravuze ngo ntago yari kurenga aho ngaho ubu hari n'abahanuzi rwose bashobora kujya bazira uko bahanuye ibyo bahanuye akaba ari ukuri ariko kubera kutagira ubwenge bwo gutanga ubuhanuzi bakabizira abahanuzi bagomba kugira ubwenge ni iki ngiki rero nyakubahwa arusha abandi bahanuzi nuko wagira n'ubwenge kandi agatanga insinzi ubundi reka nongere mbisubiremo umuhanuzi uza agahanura yaba ibyiza yaba ibibi ibyo wahanura ibyo ari byo byose uburyo ubuhanuzi bw'ukuri buri ku musozo w'ubuhanuzi uhanuye kuko niba uhanuye ibibi itanga inzira y'uburyo ibyo bibi bidakwiriye kubaho niba ari ikimana ibagaya kibabwire kandi ubabwire ko bagomba kwikosora nibanga kwikosora ijambo ry'Imana ravuga ngo nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabarye yego izabarye nibo bazaba babigizemo iki uburangare niba ari ibyiza kandi nabwo ngwino uhanura ibyiza uri kumva nyuma y'ibyiza ubabwire utari ko mwirinde uri kumva kuko byanga bikunze ubuhanuzi nabwo bugira konisi nubwo ari ibyiza ariko mwirinde hari umwana umwe wigeze kumpanurira afite icyo gihe arafite nk'imyaka itandatu ubwo buhanuzi nakundaga kujya iwabo arangije umunsi wa mbere aravuga ati ndikumva nshaka guhanura ariko yakubwiye niko yabwiye abo mu rugo ndikumva nshaka guhanura uwo munsi rirwa ndumva nshaka guhanura ariko ntiyahanura bukeye bwaho njyayo ngezeyo bari kureba ibitente aravuga ati rero oya bari bari kureba niba ari amakuru avuga ngo amakuru navamo mube muretse gushyiramo ibitente manze mpanure umwana n'ibitente arangije afata igitabo cy'indirimbo aririmba indirimbo yo mu gitabo twakundaga kuririmba iyo nabaga ndiyo turi twagiye gusengerayo arangije avuga n'ijambo ry'Imana mu mutwe ararivuga arangije ati umva ngo bo nti Imana irambwiye ngo ambwira ibintu byose ampanuriye icyo gihe byari imbere y'uko nkora ubukwe ambwira ibintu byose nzabona mu bukwe arangije arambwira ngo ariko nyuma yaho nutabwiza abantu ukuri Imana izaguhana wumvishe umuhanuzi yes niba ari ibibi tanga insinzi niba ari ibyiza nyuma y'ibyiza shyiraho indi kondisi yo kuko Imana irashaka yuko abantu
bagendera mu kuri bagira ibyo batinya bagira kirazira ngayo nguko Rumva umuhanuzi nuhanura ariko agatanga n'insinzi Yes umuhanuzi nuhanura agatanga n'insinzi uwo niwe muhanuzi naho kuzuka tera abantu ubwoba areguzi yuko ushaka kuzuka hanura ari ibintu bikomeye koko ukabihanura kandi koko ari n'ukuri ariko wabwira reka ntangura urugero hari ukuntu Imana yajyaga ituma abantu ho umuhanuzi ikavuga ngo ariko nimuhindukira ubundi ni iki ngiki Imana ibishaka ntabwo ibishaka ko abantu bapfa ntabwo ibishaka ko abantu barira ntabwo ibishaka ko abantu bahunga ntabwo oya ahubwo Imana ibi bivuze ibereka ko nimwanga ibereka ibibi bihari ariko inabereka ko nimwemera nanone ibi bizabikuraho nicyo ni nawo mumaro w'umuhanuzi ubundi reka nungere mbisubiremo ni nawo mumaro w'umuhanuzi Yes yego ngobo ngira ngo ubwo abantu batari bazi ko Perezida Kagame ari umuhanuzi barabyumvira babyumva njye buriya ndamwemera ndamwemera ni umuhanuzi nemera Kagame ni umuhanuzi nemera ahubwo n'abandi mumfashe tumwemere n'abafite icyo bamwigiraho bamwigireho ahubwo abahanuzi mutamwigiraho mufite ibibazo njye ubu mwigiraho bimwe bikomeye kandi koko ubundi ikikubwira umuntu uz'ubwenge ni uko yigira kuba muruta akareka kwigira uwo ndiwe dufite ikibazo cy'uko umuhanuzi Imana imunyuzamo ubuhanuzi kita yumva ni umuntu wakagarara kumva ni umuntu ukomeye kumva ni umuntu uhambaye akiremereza kandi inyuma ye hari abagomba kumwigiraho imbere ye hari abagomba kwigiraho byanga bikunze ibi bintu hari abantu baba barabidutanzemo nubwo hari abo natwe tubitanzemo ariko hari ababidutanzemo kandi tuba tugomba iyo bavuze ngo hari abana b'abahanuzi bashatse kuvuga iki nuko hari abana muri ubwo buhanuzi ariko hari n'abakuru muri ubwo buhanuzi rero hari abantu tugomba kwigiraho mubo twigiraho na nyakubahwa tugomba kumwigiraho nk'umuhanuzi uhanura u Rwanda kandi byaruhanuye bikabaho nk'umuhanuzi uhanurira abanyarwanda kandi ibyo bahanuriye bikagira gute bikabaho bigasohora nk'umuhanuzi ufite icyerekezo cyaho igihugu agomba kukigira kukijyana ubundi umuhanuzi yaguhanuriye abakwerekaye aho Imana ishaka kujya abakwerekaye Imana ishaka kukujyana nicyo cyiza rero cy'uyu mubyeyi wacu tuba tugomba kumwigiraho yego ngo urakoze cyane reka tugushimire ndumva twabivuze kwifuza kuba yagiye ikindi cyangwa se ashaka kuguhinyuza azabikire muri comment azabitwandikire yego cyangwa se azanaguhamagara kuri nimero yawe igendanwa ndaza kwipiningaho nta kibazo Imana ngo umugisha ibigano byacu byanakagaruka shalom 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 nimufashe dushimire aba bahanga relax life center muri uru rugo n'uwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 3023 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp